You come dey give me wetin be this? Wetin be, wetin be this? Wetin be this? Jesus, None se Jesus. Man, ntabwo ubibonye uburyo kugira ngo umuntu azahahe ibintu biba bigorana? Igikapu nshyizemo utuntu duke kandi nanizeye yuko ndi buze kucyuzuza none. Kanjye mbuzemo ikintu ngura ntagiye gucuruza. Nta kundi byagenda nese nyine ngo ni uko biri. Ubwo ni uko. Wallahi nawe wezus we. Shana no musi ngo biragenda. Inzara y'uyu munsi iranyishe, man. Nese ubu ngubu twabura muri noneho turakura ipozo ry'uyu Ejo munsi. twateze imitwe tubona birakunze. Ariko reka tugende. Don try, I don try, I don comb am down. Not, oh boy, this one bad. Make I just soft. Reka duparikire aha ngaha. Reka tubaparikire aha ngaha. You know you cannot make my failure. You can never make it. You can never. You know you cannot make it. Usomye agafone keza kabisa. Ave, ndekera ibyanjye, man. Wowe nturi umunyamugisha, nta kigenda cyawe, ntugura telefone, ntugira gute. Agasha mu isoko ibintu Ubundi njyewe ndi byarahenze. umunyamugisha, ndi umunyamugisha njyewe. Imana yangiriye Mu neza. isoko byarahenze. Imana yari Mana, yaranabimbwiye yuko agatelefone njyewe nzakabona. Ahubwo abantu mutizera mwe ntabwo nzi ibyanyu. Imana yari yarabimbwiye yuko nzabona agatelefone keza nkaka ubu. Imana Nkiguriye. igize neza, ariko nta nubwo ndi kubyumva. Iguza angahe? 80,000 twonyine. None 100 byawe urinze kuyatahana ngo ntabwo ngo ubonye ngo igitelefone kinini ngo kingana na kompiyuta. Ako ngaka niko Imana yari yarambwiye. Njye ntabonye iPhone nta nubwo byakunda, mutari unabizi wapi. iPhone igura 100 si wayibonye? Twitahire sha, ntabwo ibyo byakunda njye nabonye. Ahubwo uzajya ubura kwizera Imana, ukizera ibitangaza byayo, ukomeze. I don't want peace. I want problems always. Ugiye kugenda ubabwira ko Ni faster, ni faster. Ubundi urumva maze ndaje nkwereke ufite Bible we ino. Ntabwo Bible ubona umuntu. I want problems babeshya ko always. Urumva uburyo ewa everything tukibikora nka Uyu munsi turayabona, bro, turayabona. Ntabwo akareka, ntabwo nakwirirwa ko ntabwo nongera kuburara, ntaburara kabiri si akareka. Ariko njyewe ibintu ukundira ntabwo ndi kubyumva. Uko gusenga ngo nibyo byatuma ngo Imana iguha agafone keza? Ariko nyumva, none waba udasenga se agafone nkaho ngako ukabona? Amafaranga ntabwo niyo akora ibintu byose, ntabwo Ntabwo ari amafaranga, n'umugisha uzamo. Njye ntabwo mbyumva, ntabwo N'umugisha nabyumva. uzamo, n'umugisha uzamo. Assalamu alaikum, nako Yesu Kristo ashimwe, nako tumeze bite? Tumeze neza, tumeze fresh. Wabonye ibyo nakubwiraga? Abana batari abakozi b'Imana, ubona badafite na Bibiliya. Ubwo bro, ubundi ibintu byose bari gucuma. Ntabwo urimo urabibona, abana badafite Bibiliya. You can never make it. Muri Zaburi wundi wari wasoma do, no mu Geneze. Ariko bro, ni ukuri do. Ufite isezerano wowe, namaze kukubona. Igihe mfite isezerano. Ritari n'abiri, bamuze imodoka itakugonga. Isezerano rya mbere ni uko ngukijije iki ino modoka. Wallahi. Hallelujah, amen. Noneho dore ikintu kirenze. Isezerano rya mbere. Nta nubwo ufite isezerano wowe rimwe nakubonye. Uyu nguyu mwese ntabwo mufite isezerano rimwe biri seriye. Nta nubwo na rimwe nta magana. Imana yari yarabimbwiye ko izampa agatelefone, reba ukuntu kameze. Imana yari yarabimbwiye, none uyu nguyu ndimo ndayimubwira Reka nkumva. reka reka reka. Imana yari yarabimbwiye ko izampa agatelefone, none reba. Umupasiteri wambaye gutya se? Umva noneho umujenali cyagendera kuri bya bintu by'intuzi. Umva noneho do. Umujenali Umupasiteri cyagendera kuri bya wambaye do. Reba nawe. inshuti yanjye. Umupasiteri wambaye gutya, Imana ntabwo ireba imyambaro. Imana ntireba imyambaro, uko umuntu yambaye kose apfa kuba yubaha Imana. Ye, nabibonye. Imana ntabwo ireba imyambaro. Ntabwo ireba imyambaro. Urabona adafite Bibiliya? Aza gusomera ahantu muri iyo handitse ngo rega abandi, nubwo muri Bibiliya handitse mu Luka ntabwo Nurebe umusore ntabwo ibyo bari kuvuga ntabwo we bari Imana kuvuga. iguhaye ubukire. Ntabwo ibyo Luka Imana avuga. Imana impaye ubukire. Iwe Imana iguhaye. Imana impaye ubukire, sibyo nakubwira ngo uzajye wizera. Ntabwo Wizera ntabwo Imana. nabyemera. Ntabwo Wizera Imana. ntabwo Luka ibyo bari kuvuga bari kuruka. Reka twumve iryo jambo ry'Imana, ariko njye ntabwo nabyo. Pasiteri Samero. Ngiye gusomera muri yo My baba head dey go kubaha Imana. inside this place. This guy dey give me. Kubaha Imana ni ubwo bwenge nawe. Dore ngaho Wubaha wahageze. Imana. I don try, I don Iyo. comb am down, not oh boy, this Ndi baba kubona don handitse ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Amen. Gusa kuko Ibyo birashoboka. nakubwiraga rero, ubwo ntabwo uvuye mu bujiji wari urimo, ntabwo uvuye mu bujiji wari urimo. Reka ibyo ntabwo nabyumva. Kubaha Uwiteka Ibyo nibwo bwenge. mubyigumanire, wowe sigara, wowe wemera Imana ibyo. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Ukuntu rero ndimo ndayibona, mwebwe ndabona wagira ngo n'ubundi muri bene data, ndi kubibona. Rata umva, rata wowe, bitewe n'imigisha rata 200 y'Imana igufiteho, bitewe n'imigisha, nta nubwo ari 100, 200, 500 Kirundi. Iyo urumva rata ngo nkumbi. Usenge, ugiye Kamarata musengere rata, mbani Imana Imana nukuri kw'Imana, Imana irakubira karindwi, urumva Imana irakubira karindwi, wallahi namaze kubibona. Pfukama ngusengere. I don't want peace. Haleluya, buname uramubwira byose mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu tugusengere, ewe mu izina rya Yesu. Haleluya, umva ino mirindi ntuyumve, ino mirindi ni iy'Imana iri kuza, imirindi iri kuza. Pfukama wumve n'indi mirindi. Iyo ni imirindi. Abahungu n'abazimura bagiye he? The hairline for years.